Muhaguruke mwumvire itangazo Imana ivuze, muhaguruke munyumve. Sigaye iminota shata. Reba hano hejuru, hareba, Reba hejuru. Reba hejuru hano. Ko ndi kubona amatara gusa. Imana ivuganye nawe, irambwira ngo hari hagiye kubaho kugenzura insengero zitagira plafond, uru bakarufunga. Imana ikwiyeho gufunga kuri uru rusengero. Seta ini karampasata. Yesu uretse. Ndakumvisha bana. Irange mukore devis y'amafaranga ushaka. Imana iguhaye plafond ya rangete yo gushyira muri uru rusengero. Koma amashyi yo kuba. Seta seta. Kandi ibikoze vuba, ukwezi kwa mbere, ukwa kabiri, ukwa gatatu, plafond iraba yagezemo, byose byarangiye. Ntabwo makuru nari mbonye. Imana imugisha. Tuve ngo amena. Tuve ngo amena. Mama wowe haguruka mubwire. Imana ivuganye nanjye ngo hari cercueil imaze iminsi izerera iwawe mu rugo. Yamaze igihe kinini, nk'amezi agera muri 4, irimo kuzenguruka iwawe mu rugo. Imana mu gihugu cyo mu ijuru igiye kubona mbona umuntu araje ahagaze imbere yawe, arangije afata igitiyo asiba ya mva Satani yaracukuye. Ngiye kubona mbona cercueil isohoka yirutse yirukanka. Imana ambwira ngo uyu mwaka wamenye kubikorera amaboko, ariko bikuye mu izina rya nde? Rya Yesu. Kandi Imana irambwira ngo irakwaguye mu bundi buryo, kandi igukuye ku rwego rwa mbere kugeza ku rwa kane mu izina rya nde? Rya Yesu. Icyakora cyo numara kurya umaze guhaga ntuzibagirwe. Ntabwo ngo amen. Uwo Imana yinjiza imodoka mu rugo. Wumvishe? Ajye muhasha mujye mwincaho nzajya mbasengera ngende n'amaguru, none ko iyanjye bazayiriye ntagenza ne? Ni ukwihangana nyine, none azabayiriye ntabwo, ariko hariya kandi ariko mu bishundura nzajya gute? Aracyahirwa. Imana ishimwe. Noneho munyemerere saa 10.